haleluya. Turafite umucunguzi wacu, tugushimiye imbabazi n'uburinzi bwawe, tugushimiye ko ukomeje kuturinda nyir'ingabo Imana, ukaturinda ntacyo twatanze, ahubwo ari imbabazi zawe n'urukundo rwawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turi ahantu ducishije bugufi imitima yacu kugira ngo nyir'ingabo Imana uzubane natwe. Tugiye kuririmba Mwami, utuyobore, bityo Mwami ibyo tugiye gukorera ahantu, ubutumwa tugiye gutanga, Mesiya mwiza bw'umumaro, ushira imizi mu mitima yacu, kandi murengezi mwiza uzatubere mama n'urwego bizatugezeho mu ijuru. Komeza kudushyigikira muri byose, tukwizeye mu izina ryawe ry'Umwana Yesu urakoze, amen.
turagushimiye turaguhimbaje tugushimiye ko imbaraga zawe zitumye twongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe Mwami izina ryawe rihabwa icyubahiro ntabwo ari imbaraga z'imiryango yacu ntabwo ari imbaraga mwami z'amashuri ntabwo ari imbaraga z'amafaranga ahubwo ni imbaraga zawe Yesu zitumye twongera kuvoma kuri iriba ry'amashimwe izina ryawe rihabwa icyubahiro komeza kubana natwe mukabo aganze muri iri teraniro mu izina rya Yesu bisenze amen.
isezerano yaduze Imana Data atubwira abaragwa isezerano. Komera mu matwi menshi cyane ku mwana. Yaduze Imana Data atubwira abaragwa isezerano. Yaduze Imana Data atubwira abaragwa isezerano. Amen. Hallelujah. Wanda ibe ade, izanye kanyezwa
Imana itugirire neza. Imana idushoboze guharanira kugira amahoro Yesu atanga. Amahoro Yesu atanga iyo ugeze mu bibazo ntabwo wicira inzira. Haleluya. Imana itugirire neza. Reka turarike uwo twateguje kudusomera ibyanditswe byera aze adusome, arakurikirwa n'umuyobozi w'indirimbo. Umuyobozi w'indirimbo arayobora indirimbo turi gutanga igishimo, amaturo, icya 10 no guhigura imihigo twahize. Dufate intwaro zacu turambure mu gitabo cy'ibyanditswe n'intumwa Matayo ibice 8, turasoma mu bice 6 umurongo wa 33